Wow. Mfura yarangirwa n'inzu isigaye nuko baje mu rugo kureba abana basigaye igihe baba imfura yarangirwa. Nanjye rero nyine nishimiye umunsi nk'uyu nguyu, ubu hari igikorwa gikomeye abanyeretse inzira yo kunyuramo, kuko nk'ubu ngubu kuba ageze aha ngaha yiga hari byinshi yagiye atambuka. Nanjye rero ibyo byose ngomba kubyihanganira, kugaragaza ko mukuru wanjye hari ikintu yansigiye. Nanone kuba yarashatse nabyaza mu rugo nabyo hari ikindi byanyeretse. Nanjye rero ubwo ugomba kugerageza kunyura muri izo nzira. Nongeye no kumushimira kuri byinshi yagiye mbwira. Hari igihe naha nabonye amanota atari meza nawe ibyo byose yabiciye. Kandi nanone ikindi mushimira nuko akomeje kugira ngo uheshe ababyeyi banjye ishema, kandi n'abandi bose mu ruhame nako bakomeje kubahesha ishema. Hari igihe arwaza umwana cyangwa akarwara ukabona tukabona ko ari ibintu bikomeye nyine, ukabona ntari kwiga ariko ukabona nyine birababaje abandi bari kwiga batiga. Nuko mbishimiye Imana kuba yambaye nawe abandi bambaye. Murakoze n'imbere y'igishushanyo nari mfite. Akaba akomeza no kutwigisha uburyo twakwitwara mu buzima busanzwe afatanya n'ababyeyi bacu. Muyitange sha